Basiki Comedy. Ese Buroni, bimeze bite? Bimeze gutya, ntabwo ukuyibona se? Shani, kubona uri kubyibuha. Byihoreye. Kubyibuha sinzi ibintu uri kurya. Ibibazo umuntu afite se byatuma? Ibibazo sha, wowe ugira ibibazo? Byihorera. Ese ufite ibihe bibazo buriya? Dukwiye kubwira ngo bimare, wowe nta na kimwe wakemuramo mu bibazo bye. None niyo mpamvu amata ari koko? Cyane. Sinzi nawe, ntabwo Ni ukwihangana, ariko nyine Buroni, nanjye urabona nitembereraga. Ndimo ndabibona, ahubwo wahamagaritse ndi kugenda. Ariko nashaka inzu yo kugura, inzu yo kugura. Ugenda wihuta. Rebera. Bimeze bite? Zisawa. Hey, Nikuba bagira saya maka. Agakayi? Eh, aka gakayi buriya ngandikamo abantu banakoreye akazi bagashaka kunyambura, Imana ikazabihanira. Uriya umuntu murewe. Umaze kwandikamo? Umuntu murewe, muntu yanditsemo iki, umuntu akoreye yanditsemo iki gitabo. Bangahe umaze kwandikamo? Bigenda bite? Siko uri kwihuta ariko ubu. Mbese njyewe mu byanganye, njyewe birimo, ibyo birimo, njye ndagiye. None ubu Unyereza, ubu ngubu ngiye ku kazi. Abo rero sinzi ukuntu umeze. Wewe ko ndi umukomisiyo ne Komisiyoneri? uranga amazu. Ese wange hari inzu ufite rero ngiye gushyira ku isoko. Uvuze ngo nariye? Wariye ahubwo wari. Muri njye tafu sinzicwa n'inzara, ndi umukomisiyoneri. Hey, ntarya make ariko nyabona. Hari Muri ihe? Hari inzu iri hariya muri karitsiye. Eh, ya indi iri aha hepfo nziza? Hey, Eh, yayo nafuraho menshi da. Tega amatwi wumve. Ifite ibyumba bitanu. Ifite korodoro, ifite salo. Eh, douche? Ifite douche na WC. Eh, ngiyo mu minota itarenze ingenda nkuzaniye umukiriya. Ahubwo ngo ihagaze angahe? Bacanamo urukundo ntabwo byabura. Byabura. Ihagaze angahe? Gushakamo miliyoni 5, 5. Ubwo ayanjye n'ayanjye tubura ariko. Misiyoneri sigira ngo Nyine ndaguhe. Urumva ngo nimba ndanze inzu ya miliyoni 5. Eh, ubwo ni 500 ndaguha. Eh, ikigoryi gusa. Uburezi ese ko ugiye? Nimba ndanze inzu ya miliyoni 5. Nawe rero. 800 zanjye zirimo, ugasigara 400. Eh, nari. Ugasigara enye na 200. Nanjye ngo 500, none ubwo urigabanyirije ni 800. 800,000 ntabwo ari ibice 800. Wahagera se mwikora kuko ukareba. Ubundi ugenda wasanga iguze na 200. Ese ko umuswa igare ryawuriye. Ahantu heza ku muhanda, irimo amazi, amashanyarazi. Eh, ariko iri ahantu heza niyo narishaka, ariko nta mukomisiyoneri wandangira se ngo abe yandangira. Sinazi ikarita hapu, hari undi mukomisiyoneri wina. Aba ari he? Gushaka mu nce zino hirya ukunda kuba ari n'ikayi ye ngo ari kwandika bazamwambura. Ese agira amazu meza? Numva yagira, ndabizi se njyewe? Hari abakomisiyoneri usanga baranga inzu ku buryo uyinjiramo, ukigeramo ntuyisohokemo, igisenge kigahita gihuka kikakugwaho. Ahubwo ugomba kubanza ukareba neza, ugashishoza. Eh, sawa, ubwo nyine tuzavugana. Ahubwo yandika utayinyeretse waguze. Ya yindi se nzayikwereka ubutangwaga. Nayibonye. Muri gihe ndanga inzu z'imyimerere nayibonye, kahise baranga. Wayirebye neza ariko? Narebye, reka ndebe n'ahangaha hose. Mu gikoni niwageze. Hose nahayibona, irimo n'amakaroni byose, reka. Ariko ubundi uyu muntu nashatse ngo ni ubu hajya ngo uri iki? Amakaroni hano harimo amakaroni. Amakaro rero, iki ngiki cyo naho uko cyitwa inzu yacyo rero se bose, urabona inzu nanjye kuvuga nabi, narebye rwose ibintu byose. Warebye se? Namaze Ubugizi kubireba. ko wari uri mu myisi. Ubanza wumve, nta kintu kibi nko kugura inzu ukayigura n'umuntu ufite amagambo menshi nk'aya ngaya, nk'ay'umugombozi. Reka afite amagambo aranyishyura. Urumva rero. Ntawamenya ibyari. Umva bose. Kukumva ariko. Inzu yawe narebye, ifite byose, irabyujuje, grillage n'amarido. Urabyumva, byose byose. Hari n'ikindi Narebye. kintu arega njya kongereramo. Iki se? Ese ibitanda n'indi busigamo ubundi? Ntushaka, ubwo nabyumvishe rero nkurikije uko nayirebye. Matera umukozi yaryamagaho, ubwo ibyo byose nabishyize hamwe. Iriya wagira ngo yariwe n'umuswa, urayigurana n'umukozi w'Imana, ariko ashaka kuvuga iriya matera ntabwo ngiye yaguma muri Ok, nayijyana nabi. Iriya umuswa arayirisha. Cyangwa ubundi turabu bari kumuhemba 800 ra. Makuru wanyongera 12,000 ukajyanira amatora. Yongeraho ibihumbi. Umva rero, nagira ngo ni ibice. Mureke ibyo ngibyo muraza kubyivuganira, reka tubanze tuvugane singo. Ubundi ushatse wowe wabona agiye kugira ngo tuvugane. Ubundi ugenda tuve mu maso. Ariko ino nzu irimo n'amakaroni. Nta kuntu wadusigira ikarita yawe se waguze. Yego rero dukomeze tuvugane rwose. Rero urumva iyi nzu naharebye byose. Nizere ko wose no mu gikoni bagezemo, muri wese, mu matuwarete hose no mu madushe. Twageranye ahubwo amafaranga rwose 5 miliyoni ni menshi. 5 miliyoni ubwo ndumva nawe ibiciro wabyemeye. Ntacyo rero, 5 miliyoni rwose waba umeye, ahubwo ndaguha 3 rwose. Ubundi umubosi nka tarapfa ubundi yamukuye hehe? 3 miliyoni uri kumva ari amafaranga? Mbese ubundi ndiyo ndi kuguca ni amaki? Oya, ni amafaranga ariko menshi. Ese uragira ngo mwake make nyamaze iki? Ahubwo nyine tuvuge duti 3 miliyoni urazemera? 4,400,000. Ni 3 miliyoni wenda ni mukabiza. Basiki. Yo. Inzu yanjye se mabuba yageze gute? Nawe naje. Buroni. Nanjye naje kugura ino nyubako. Inzu yanjye se ko nayishyize ku isoko kuyigurisha? Inzu yawe, inzu ni ino mukire naje kuyigura. Ni umutekamutwe. Umutekamutwe ngo afite amafaranga yanjye. Inzu yanjye se kandi? Ariko abonye banjye inzu yanjye muyigura. Inzu yanjye yuwe mu bosi uri kuvuga. Ese kwagurutse ugiye he wundi? Ariko abantu namwe sinzi ukuntu mwaba. Ese ndi uri kugira ngo dukomeze twicare? None se vuba dukomeze tuvugane nyine. Turi hano twumve iyo nzu mwe mugikoge. Iyo nzu. Ahaha, iyo nzu reka nta njye nigeze nshyira inzu y'abandi ku isoko. Noneho birahindutse. Birahindutse nyine, rero inzu ni iyanjye. Inzu yanjye bagiye kuyikugurisha kandi buriya. Bagiye kuyigurisha ntabwo ari iye. Si ubonye atari umutekamutwe? Ahubwo ni umuremamisho, amafaranga yarangiye yarahiye. Cyahise agenda, cyahise agenda. Sinabibonye se nyine, nanjye reka nigenge. Iyi ngiyi se niyo waguze utambwiye? Iyi ngiyi ntuzaga uba uyireba. None se ko wajya utagira ubwenge uyinyereka ubu ngubu se mba nyiguze? Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe. Kane kukazogera. Like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.